Nongeye kubasuhuza cyane mwese mukurikirana Voice Bend Rwanda TV. Dutangiye isomo kwiga kudoda season ya 14 episode ya 4, aho turi gukora iyi modeli yacu muri kureba hano. Iyi modeli yiribaya ni modeli nshyashya, iyi modeli ntabwo irakorwa cyane. Sezi nimba warayibonye wenda ku wundi muntu wenda yarayikoze cyangwa undi muntu yambaye cyangwa ariko bwa mbere uyibonye, ariko icyo nakubwira cyo iyi modeli ni nshyashya. Iyi modeli ntabwo irambarwa cyane, hari abantu bagiye bambazaga amamodeli mashyashya. Reberaho ni iyi ngiyi neo ni nshyashya, ni ukuvuga ngo iyi modeli niyo turi kwiga kudoda twatangiye tuyikata. Tumaze gukata turadubura turahindura numva ngo tugiye gukomereza aho twagarukiye. Rero reka turebe bimwe mu bice byagiye bigira ino modeli, kuko yagiye igirwa n'ibice byinshi bigiye bitandukanye. Hari ibyo twabonye ibyo tutarabona, reba hano ukuntu imeze. Ati iyi modeli nayikoze ngendeye kuri iyi modeli yari twavumbuye mbere y'uko dukora iyi ngiyi. Rero hano ibintu byo gukata bino byose twarabirangije, ibipimo twarabirangije, n'ibintu byo gupima gutya narabibigishije mwarabibonye muri episode ya mbere. Kwaranakase mwarabibonye ibi byose, n'ibi byo kudubura nabyo twarabikoze mwarabibonye. Ahubwo ibigiye gukurikiraho ntabwo turabikora, ibintu byo tugiye gukora. Tugiye gutunganya ino modeli yacu, vuga ngo tugeze hano. Ibi by'inyuma ntabwo turabikora. Ibi ni bimwe mu biri buzarange iyi modeli cyangwa mu byayiranze mu byabanje mbere. Ibi byose ntabwo turabikora, ariko nabyo tugomba kubikora bikarangira kugira ngo turangize iyi modeli yacu. Iyi modeli kugira ngo yuzure, ibi ni bimwe mu bice bigiye bigize. Ibi bintu mbona bikoze ku bushake kugira ngo ndusheho kugenda nkumara amatsiko, kugira ngo ureke kugenda ugira amatsiko cyane, ahubwo ngende nyine nkwereka wenda biragutera amatsiko y'ukuntu bino bintu bikorwa. Dore izi ni zose n'izira modeli wagiye ubona ku majosi cyangwa n'ahandi, uraza kubibona neza turi kubikora. Gukora modeli ni byiza cyane, buriya ndabikunda, kuko kubona nyine bimeze nk'ibintu nyine ubona ari sawa. Reba hano ibyo wayibonye se, si cyo ryirije se. Kugira ngo nivirise Bend Rwanda TV, kurikirana neza akantu ku kandi, kadukomereza aho twagarukiye nta gutinda. Ariko mbere y'uko tuguhaye ikaze kuri Voice Bend Rwanda TV, dukora ibintu byinshi byiza kandi bitandukanye. Turasifura Baby Rock, amariba ya modeli zose kandi zigezweho. Si ibyo gusa, n'amakanzu turayakora n'imyenda y'abagabo n'imyenda y'ubudodo, kandi ikindi tunigisha online modeli zose. Mubwira ati ngwino hano kuri Voice Bend Rwanda TV, ukore subscribe ubone byinshi byiza kandi bigezweho. Turabakunda cyane, dukomerezaho. Ndabaza nkamamaza, iyo birangiye duhita kudukomerezaho. Ni ukuvuga ati ubundi kwamamaza mbicishamo kugira ngo ubone ibyo dukora, ubone ibyo mba ntegura n'amasomo, nibura ncishaho agapubulisite gatoya kabigaragaza. Niko nka kariya rero ubu maze kubona. Ni ukuvuga ati muri episode yabanshirije iyi ngiyi twari tumaze kudubura, tumaze no gutera ipasi, tumaze guhindura. Ubu ngubu tugiye gutunganya iriya moderi yo ku ijosi, kubera ko hano ku ijosi hano hejuru ntabwo twemerewe gutangira gutera ama EPS tutari twashyiraho moderi. Buriya hari igihe umuntu akora moderi yo mu mwenda runaka nk'iribaya cyangwa uwundi mwenda, ariko akaba yabasha kubanza gutera ipensi bwa mbere agashyiraho moderi nyuma. Ariko hari n'igihe ubanza ugashyiraho moderi. Numva ngo iyi moderi iri hano, iyi iri kuri kano gatambaro niyo ngiye gushyira hano ku ijosi. Ngiye kuyitegura nyishyireho ubibone neza, noneho ipensi zize kuza nyuma, kuko nshobora kubanza ipensi imbere bikaza kumbangamira gushyiraho moderi. Ibintu byose uba ugomba kubanza ukabibara ukamenya neza ngo nukora iki, uragikora mbere y'iki. Hari umuntu ushobora guhita yihutira gutera ipensi, icyo gihe byakugora. Niyo mpamvu ngiye kubaza nka tuno tuntu utungu turi kureba hano, utungu tungiye kudukata. Dore dufite amabara abiri, ibi byose ndaza kuza kubikwereka. Kano kantu rero twakita nk'akababi, reka tukita akababi, n'ubundi ni akababi. Wenda hari uburyo ugiye kukitamo simbizi, dore gafite gatatu ubutambike, urabona ko ari gatatu. Nubwo katuzuye neza, ariko twavuga yuko impamvu katuzuye hari udukutire tuba twagendeyemo tugahuzahuza tugakora. Noneho uburebure gafite kabiri n'igice, ni uko wenda hari bigarukira kuri kabiri, icyo kindi gicengeyemo hariya cyangwa kirimo hari mu makutiri. Uravuga ngo ngiye gukata kariya kantu gafite gatatu kuri kabiri n'igice. Ndafata igitambaro kimwe muri bya bitambaro byasigaye dukata iribaya, niyo mpamvu nakubwiye ngo tugomba kudubuza icyo tudubuza, ariko tugasigasaho icya moderi. Ibi bintu ujye ubitekereza kugira ngo ubitekereze mbere y'uko ukidubuza, kuko uramutse ukidubuje wakongera ugaca iribaya ukagikuraho. Niba ugomba gusigaza icyo uzakuramo moderi. Hano rero ngiye gukata gatatu ngaka, irimo reka nkate imishumi nk'ibiri cyangwa itatu, gatatu kugera gatandatu, gatatu gatandatu. Iyi ni imishumi ibiri ngiye gukora. Urikumo kwibaza ngo si imishumi ni iki, ko tubonye turi utuntu ko tubabi ni imishumi. Hano hantu ngiye kubikatira rimwe, ubu nibwo buryo buba bworoshye. Ntabwo byoroshye ari ugukata kamwe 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 kamwe, were gatatu gatandatu. Ubanze ubikurikirane ubirebe neza mu kandi kanya uramenye ibyo ari byo. Gatatu
hari agatandatu. Ni ukuvuga ngo iyi ni umushumi muremure ngiye gukora, ngiye kuba nkoze imishumi ibiri. Ikintu nshaka kukubwira ni kimwe cyo, ni ukuvuga ngo ngiye kukubwira ko iyi moderi yacu itwara igitenge kinini, cyangwa se itwara igitambaro kinini turiya tuntu ubona kutubabi. Ibintu byo ndabizi biraza kuza kumbana bitoya, ariko mbaye nkoze ino mishumi ibiri yonyine, wenda ibindi turaza kuza kubikora nyuma nabyo nta kibazo. Ngiye kubaza ngo nari amajosi, ijosi ry'imbere n'ijosi ry'inyuma byonyine, amaboko ndabanyihoreye. Ndaza gukora amaboko nyine tunayagezeho. Ibintu nabyo sinzi ko bitari buze kumbana bitoya, kubera ko ntibivuze ko igitenge kirenga umuce w'igitenge, ntibivuze ko ugomba kuwuneza amaboko ati ndi rino ribaya ryacu, ukoresha umuce w'igitenge. Ariko kubera ko usigaye umuntu akanawudubuzaho, uba ugomba kuwudubuza nibura ugasigaza ikiri buze kuva mu ino moderi. Nimero yanjye WhatsApp ngayo hasi, nyandikira ngo ushyire muri group. Kandi mbwira abantu, hari nk'umuntu mbajije mu kanya muri comment arambwira ngo ngo none se iriba yako mbonye wamaze kurikata, ngo wambwiye ngo watambitse kangwa amanuka kangahe. Ushobora kuba uri kwiyumva wowe wabimbajije, ariko icyo nakubwira cyo gihe cyo kureba episode ya mbere. Ntureba ko mbarakishijemo akavideo kerekana ibintu byose twagiye dukora. Nimba twarakase tugapema ntubibone, genda wandika ngo muri YouTube yawe cyangwa ngo uri kubirebera, wandike ngo isomo kwiga kudoda season ya 14 episode ya mbere. Iyi ni episode ya kangahe? Uwe genda wandike mu ya mbere. Ntabwo ujya muri research ngo wandikemo ngo episode ya mbere gusa, wandikemo ngo isomo kwiga kudoda season ya 14 episode ya mbere, urahe tuyibona. Kandi urebye episode imwe, hari n'izindi zasohotse zita ko zisa, dore hari ni gatatu. Wabonye ko ari gatatu? Hano ngiye kubaza pime munsi ya riziyeri, dore gatatu hari akarimo. Ntabwo riziyeri ndibuze kuyipimiramo. Imishumi yacu rero ngiye kugenda nyikata. Hari agatatu, dore ngaka ari akarimo. Wabonye ko ari gatatu? Banza ubirebe neza. Ino mibare ugomba kwikurikiza ahantu hose ukoze ino moderi. Hariya ndatambiye kabiri n'igice. Kabiri n'igice hariya. Ariko ndapima nturutse riziyeri, ntabwo ndi uyibarire. Murabona ko nayikuyemo riziyeri. Riziyeri ni uriya musozo. Ururiho inyuguti cyangwa ingombajwi, ntabwo urata ubushyiramo. Aho ndagiye ndapima kabiri n'igice, kabiri n'igice. Urabona ko ndi kumera nk'aho ndegejeho gatoya. Nubundi ndaza kurikata nyuma nta kibazo. Wowe pima kabiri n'igice cyangwa kabiri 75. Kimwe nuko nawe wakwipimira na gatatu, ariko n'ubundi ibintu birangirira mu makwitiri ndabizi. Uraza kuza kubibona ntitubigereho. Ibi ni ibintu byoroshye. Nizere ko wambazaga rero ngo ngo twatabyaga tumanuka kangahe, genda ujye kureba muri episode ya mbere. Gutya ntabwo nakwirirwa mbikubwira kuko hari ibintu byinshi nagiye mbisobanuraho, kandi ugomba kubimenya. Kuko umubare twatambitse ushobora gusanga ari umubare usanzwe, ariko twamanutse ntabwo usanzwe n'ubwa mbere tumanutse. Impamvu ni ukubera ko tuzashyiraho ino moderi kugira ngo ino moderi itazigonda ku ijosi. Ariko ijosi umuntu arikata akamera nk'aho aryinjiyemo, kuko iyi moderi yacu imeze nk'aho ifitanye iteranyeho n'umushumi. Rero uriya mushumi ugiye kugondeka muri iryo josi utikase nk'ijosi wigondetse, byakizinga. Rero kugira ngo bitizinga, hari umubare tuba twamanutse uringaniye utari munini kugira ngo bitaza kwizinga. Ariko nyuma wenda nzongera mbasohorera kandi ka video mbere ku kuntu ushobora gukata ijosi rinini ryigonze ugashyiraho iriya moderi, nawe ugakata umushumi umeze nk'uwigonze. Ibyo nzabibereka, ariko ubu ngubu tubanza guhera ku byoroshye tukazakurikiraho n'ibikomeye. Murabizi moderi bikorwa mu buryo bwinshi. Rero utu tubabi ngiye kudukata. Ngiye kudukata. Gutegura moderi biratinda, mu byihanganire. Niba ushaka ko bimara episode imwe, ebyiri, eshatu, uzikurikirane zose akantu ku kandi. Kubera ko niyo buriya ndi gutegura, aho kugira ngo nkomeze nceceke wenda ngo ibyo navuze ngo mwabyumvishe, turaniganirira nkanabagira n'inama. Ndetse bivuze yuko oya wenda nanjye mwangira inama. Ntabwo mbihakanye, kuko ntabwo ari njye ntanga inama njyenyine. Nanjye hari ibyo wenda mwangira mu inama birahari byinshi. Ariko basi, aho kugira ngo uvuge ati wenda ngo nzongera ndebe ngo ari uko ibintu amaze kubitegura, oya birebe nabyo tunaganira. Kandi abantu mujya mubwira ati rwose ibintu usobanura biba bikurimo, murakoze cyane ndabashimiye. Erega bino bintu bisaba ngo ubikore bikurimo, kubera ko bino bikoze ari ibintu bitakurimo, ni ukuri ntabwo wabimenya. Ugiye kuvuga ati ngiye gusobanura ibintu ntakase ntakoze, ngiye njya nsobanura gusa, byarangucanga. Kuko hari ahantu wajya ugera, bino ni imibare. Urabona buriya hari ukuntu filime iba imeze, ukavuga ati nibura hari abagiye kugira gutya, hariya ni gutya. Kugira unabibona byiyandika muri hasi, hari abyiyandika. Ariko nibura hahoho aba ari utuntu kutubara ari kwinshi, umuntu agenda ahuza nkajya nkubwira ati muribuka twarakase, twamanutse ijosi gutya, imoderi yacu yari imeze gutya. Ibyo byose nkagenda mbigarura kugira ngo mpuze nibura n'ahantu tugeze. Bino bisaba nibura kubikora ubizi.
Hei, ntago waza ngo uhite usobanura ibintu bitakurimo kubera ko ntago wabishobora pe. Ntago wabishobora. Aha, urabona utubabi rwose nadukase. Urabona ko nadukase, turi utubabi rero kudutegura biragora. Hari moderi nigeze gusohora mu mariba ya vuba aha ngaha. Iyo moderi ifite ibibabi byinshi ku maboko, murayizi mwarayibonye. Iriya moderi ni njyewe ejo bundi nayikoze muri video narayibigishije. Aba hari abantu bahise bambwira ngo nzabigishe ukuntu bayikora. Ndababwira ati iyi moderi irahari hano ukuntu bayikora muri video. Uzareba iyo moderi ifite ibibabi byinshi ku maboko bimeze nk'ibishinze. Iyo moderi ni nshyashya, abantu ntabwo bakunda kuyikora ngo irakomera ngo igire ibibabi byinshi. Kuri ibibabi ngo bigera hafi muri 50 cyangwa binarenga ngo kubera iki se watinya moderi nk'iriya? Iyo moderi rero abantu bagiye bansaba ngo mbabwire ukuntu ikorwa. Genda ujye kureba muri ano mavideo nagiye nkora yo kwiga moderi. Akantu kwiga moderi bitandukanye no kwiga kudoda. Kwiga kudoda ni akantu ku kandi gahoro gahoro, urabona do gahoro gahoro, ndatinga ibibabi byanjye byose birangira. Ntabwo ndimuvuga ati ngo dore ndamaze kubitinga. Kimwe kimwe nawe tegereza. Nasize uba wasabye ngo akantu ko kandi. Ariko niba ushaka ahantu mu kwiga moderi vuba vuba, byihuta byihuta. Yego nyine kwihuta nabyo ntabwo abona isaba cyane. Ariko hariya ubundi higa umuntu umenyereye ibintu by'ubudozi, cyangwa se nawe w'umutangizi nawe wajya uhareba kugira ngo nitunabigeraho bizabe nk'aho atari bishyashya kuri wowe. Ariko hariya mba nateguriye wa muntu nyine uba ari inzobere cyane mu kudoda, ku buryo acishamo amaso vuba kwihuta ahita abibona kwihuta kwihuta. Ariko nawe mushyashya sivuze ko utajyayo, ujye ugenda ubikurikirane kuko ugenda urushaho kubimenyera. Ibi byacu urabona ko mba mbibara nk'abara amafaranga. Nshaka gutegura moderi ndabikunda. Buriya rero ibi bintu hari umuntu ubikorera akabona yabirambiwe. Ariko buriya ibi bintu ni byiza rwose. Gutegura moderi uzi neza ko ibintu uri gukora ubizi. Kapara nk'uwabara amafaranga maze yaba ari nk'amafaranga maze kuriya amafaranga yarabuze muri ino minsi. Namwe murabizirega ese ibi byose tuba ari kwiga wageze ngo si amafaranga tuba dushakisha. Wenda uri kubyiga kugira ngo uzamare kubyiga ubone akazi ujye udodera abantu baguhe amafaranga, nibyo? Wenda se twasanga hano nawe ndakata yamishumi ingana kwa kundi. None se wageze ngo ni bangahe bari kwiga bino bintu batazigira babikoresha bashaka wenda amafaranga iterambere? Ni kwa kundi umuntu abyiga avuga ati njye nubwo ndi kubyiga ariko nzajya nidodera urwenda rwanjye gusa, ndodere abana banjye, ndodere n'umuryango wanjye gutyo, ariko nta mafaranga birimo ntacyo. Ariko kugira gusa wibyibikeho gusa ujya kudodera birashoboka cyane. Ariko uwo muntu nimba hari ni nk'umwe ku ijana cyangwa babiri ku ijana, kubera ko abantu benshi bakurikirana ibintu nk'ibi ngibi nyine kugira ngo bagiye aho bava naho bagera. Ntekereza ko gufata umwanya nk'uyu nguyu ukurikirana video ku yindi mega zawe ziba ziri kuhagendera, ubundi igishoro cya mbere ni mega na telefoni nini. Nagize se ngo igishoro cya mbere ni mega na telefoni. Ibyo bisimbura kujya gutanga minerivare ku ishuri wenda ukagiye ukurikirana biriya nabyo. Ni ukuvuga ngo aho kugira ngo ujye umpereze minerivare kubwira ati ishyura aya nashya nkwigishe, ahubwo wegura mega kuri telefone yawe ugere na telefone nini ya smartphone cyangwa mashini cyangwa n'ibindi bituma ujya kuri YouTube ujye kureba wiki. Nibyo gusa, hari ibindi se bireze mba ngusabye? Nta bindi rwose. Urabona ko moderi rwose tumaze gukata turiya dushumi turaduteguye. Reba utu dushumi rwose ni twinshi, ariko dushobora kutubona n'ubundi turatubara dukeya ndabeza. Buriya moderi rero ntabwo ziba zoroshye. Utazareba moderi nk'iyi ngiyi ukayigira ibintu byoroshye ngo yacumukire amafaranga ngo ayangaya ngo makeya, mu kanya ugasanga uyikoze umunsi umwe ibiri itatu ati ni gute ku munsi nakorera serivisi moderi naramuciye ibihumbi bingahe. Ubundi ugasanga nimba moderi umeze ngo yewe ngo akajya basa hasajya ngo ni simple ngo basi ngo mpereza ngo bibiri, uyu mubundi ayo mafaranga ntabwo abaho kwiriwe. Ugasanga wenda nyine bitewe n'ahantu muri, wenda umiri nko mu cyaro ahantu wenda ibintu amafaranga yanabuze bakoresha ku mafaranga make. Ugasanga wenda y'amafaranga umuciye na moderi ziraguye, wenda ugiye kuyikora nk'iminsi ingahe ku munsi kure uzi amafaranga wagize ngo muri uyu murwa nta kintu yakumarira. Ibaze byonyine ko ntimubizi se, murabizi ntabwo reka ndeke kwirirwa mbivuga. Ni ukuvuga ngo kano gashumi rero ndagakata hariya ku mpande mere nk'aho uruhande rumwe nduconze kuriya ndi ku rucongo, uri kubibona? Ni ukuvuga ngo ahagana hasi ndahihorera, ahubwo ahagana hejuru nushaka ko gahinemo kabiri kuriya.
numara kugendamo kabiri kuriya umere nkawe uconze zirango nezo hejuru muri hangana hano ntabwo biri hafi ya kamera hari ukuntu mba nabibonye nyuma simbibone ko mutayibonye muri kamera neza hari hejuru wa kamera nkawe uconze kuriya ibi rero nkoze ngiye gufata karanconze cyangwa karakababi noneho nkaringanize n'ibi ngibi byinshi noneho mite bicongera rimwe kame foromu yo kubicongera rimwe nakubwiye ngo ndacunga uruhande rumwe rwonyine rwikata hejuru kandi wa mubare munini urasigara witambika ntabwo uri busigare mu burebure ahubwo urasigara witambika ni ukuvuga ngo hari amaburebure aka kababi kacu mu burebure karaba gafite kabiri n'igice mpamvu mu butambika ari kanini ni uko iyo ugatera ku iriba hari ukuntu ugahinamo ugenda ugahinamo mwarabibonye ko iriya moderi igitangira murihangana rwose hano ntabwo byagiye muri kamera hari ukuntu buriya nyine bibaho gusa mwihangane birakemuka ugomba gukata ziriya mpande ukaziringaniza hari ukuntu wenda nyine mba nakoze utuntu rwinshi nyine ntibibashe nyine hari ukuntu wenda ushobora gusetinga kamera ukuntu bitewe urabona ino kamera mana yiregeye ukuntu wenda hashobora kuba hari umuntu wo kubikurikirana cyangwa wenda arangayeho gato cyangwa ugasanga hari ukuntu mba nabigize ku buryo nibura kamera itakomeza inyeganyega urabona ukuntu bimeze ntabwo ibiri kunyeganyega biravuga ngo uranyeganyeza ibintu mbere nk'aho kamera rwose ihagaze nk'ahantu ku buryo nta cyangwa gito kinyeganyeza niko mba nabiteguye rero niyo mpamvu ubona hari ibishobora kujya ku ruhande ariko mubyihanganire mbiseguyeho rwose mumbabarire utanzagerageza mbikosore mbikurikirane ariko ikigaragara ni uko moderi n'ubundi uraza kuza kuyibona neza usibye se gucunga hariya simbikubwiye cunga hariya hasa n'aho ari hejuru honyine ni ukuvuga ngo kandi kano gashumi kacu ahari buze kuza kuba hanini niho ari amabugari mu butambike bwako dore ko uriya karahagaze dore ni gutya ndabona ukuntu bimeze dore ni gutya ni ukuvuga ngo ufata hejuru umere nk'aho kuyo ziranguni ariko hasi nguni uzirekereho ntabwo nakubwiye ngo uzikureho kuko ziranguni zo hasi zidufasha gukora moderi yacu wowe mushyashya ufunguye isomo ryanjye bwa mbere gihe ujye kureba episode ya mbere gihe ujye kuyireba kuko ushaka kumbaza muri komenti sinarindwi nanagusubiza kubera ko impamvu ntabwo ari uko mba nabisuzuguye ahubwo kubera ko biba ari ubusobanuro bwinshi hari igihe umuntu akubaza nk'akantu ukabona uri bumuhereze ubusobanuro bwinshi kandi njye mbagira ngo nkubwire wumve ikintu umbajije igisubizo cyacyo ijana ku ijana nta mpamvu yo kukubwira ngo kano gutya hano ni ku bubi ndafata ububi nyamurebesha hejuru buriya ni ububi reka sinzi niyo nkatunga yuko iki gitenge n'ubundi ni mare w'umuntu abakibona neza ububi n'ubwiza ubwiza bawe bushashagirana ukuntu buriho n'ibintu bifatira hanyuma ububi ubona bya bintu bimeze nk'ibirangi nta biriho hano ndi kugira gusa mabi mbikwereke ko ububi bugomba kujya hejuru fatira amadeli yacu itenge hariya ububi ubushyire hejuru noneho rero kuva ubibonye ibindi byomba ndi kubibona reka rugiye nyine ndambikaho kuriya kuko ntabwo twageze dusirenye aho harangwa tuzabirangiza rero bino ngiye gukora ngiye komeka ndi kuturambika aho hariya kugira ngo nkomeke mbagira ngo mbikorere rimwe bihite birangira kuko tuno tubabe ugomba kukomeka kugira ngo duhagarare hari umuntu uvuga ngo virusi yewe ntabwo igira igihe igashiramo oya ijya gushyiramo buriya hari ukuntu gahagarara gafite na papurineri cya gitambaro cy'irindi bara ntiyongeye kuvuga papurineri ariko ushobora gukoresha we nitise cyangwa ikindi gitambaro noneho ibyo bitambaro bibiri bigafasha ko akaba biguhagarara nawe nakavuze n'umusizemo ko bari mu itangiriro kadufasha kubinyorosha neza bigahita biza noneho bihagaze neza aho ngaho televiziyo simedi rwanda tv katubonane mu kanya mu ka episode ka gatanu kandi nkubwira ati ni uyu munsi uri kureba kano nibwo n'akandi kari buhite kaza buri munsi tubiri wakoze cyane tuguhaye ikaze kuri televiziyo simedi rwanda tv dukora ibintu byinshi byiza kandi bitandukanye turasifura bebiroke amariba ya moderi zose kandi zigezweho si ibyo gusa n'amakaso turayakora n'imyenda y'abagabo n'imyenda y'ubudodo kandi ikindi tunigisha onurayini moderi zose aho mbwira ati ngwino hano kuri televiziyo simedi rwanda tv ukore sabusikarayibu ubone na byinshi byiza kandi bigezweho turabakunda cyane.